Umutipe yaraje nawe mfite agatelefone ngo mere ngo wampaye ku mayinite. Mbona numva nyine ibintu mbigira burage, ngira ngo buriya nta kibazo. Ti dore uriya muzigo, turiya muzigo ni uwanjye. Ti buriya ndi gutega ngiye kujya i Kigali, abantu tugiye kujyana ndabarebye none ndababuze, mpa ku mayinite. Muhereza telefone yanjye. Maze kumuhereza telefone yanjye, mutipe yameze nyine nk'uri guhamagara, agenda atambika. Ndavuga se ubundi niyo yatambika ko umuzigo we uri hariya? Agenda atambika, ngiye kureba umusore, umva yari umuntu mwiza. Ubona ubona ari yiyubashye. Burya no kwiba hari abantu bibira ingeso pe. Arangije telefone yanjye arayirengana, nkomeza kwicara aho ngo ntegereje ya mizigo ngo naza kuyifata aragira ute, arampereza phone yanjye. Imizigo mbona convoyeur ayisize mu modoka. Ndavuga imizigo ko nyirayo atanyishyuye, mbona ni iy'umumama.